Gutwara imodoka ntawe utabyishimira, ariko iyo hajemo imvura ni ibintu byangwa n'abantu benshi. Reka noneho turebe wakora iki mu gihe utwaye kandi harimo kugwa imvura nyinshi. Ariko tutarajya kure, reka turebe ikintu cy'ingenzi mbere ya byose. Abenshi bakunze kuvuga ko mu gihe imvura iri kugwa utwaye imodoka ugomba kugabanya umuvuduko. Iyo rero ubona imvura iri kugwa, icya mbere uhita ukora ni ugucana amatara, ngo ibi bituma abandi bari mu muhanda babasha kubona kandi nawe ukabasha kuhabona ku buryo bworoshye. Icya kabiri wagakoze mu gihe utwaye imvura iri kugwa ni ukugerageza gukoresha sisiteme ituma hataza igihu ku birahure, aho ugomba kwirinda guhanaguza intoki, kuko iyo uzishyizeho ngo byangiza ikirahure. Abahanga mu bigendanye no gukurikirana ibyo gutwara imodoka banemeza ko ikintu wakora mu gihe imodoka uyitwaye imvura iri kugwa ari ukwirinda gutungura abandi batwaye, wirinda guhagarara cyangwa se kugabanya umuvuduko ku buryo butunguranye. Mu gihe ubona harimo n'igihu cyangwa se ubona utabona neza, ukagabanya umuvuduko, byibuze ukagendera munsi y'ibirometero 50 mu gihe cy'isaha. Ikintu cya kane wakora mu gihe utwaye imodoka imvura iri kugwa, ugomba kongera umwanya uri hagati yawe n'imodoka iri imbere yawe. Byibuze wabara nk'amasegonda 3 ku modoka iri imbere yawe. Ikindi rero ugomba gukora mu gihe imodoka isa nk'inyerera, ugomba ngo kurekura accélérateur, ugakaraga volant mu cyerekezo kimwe n'igice cy'inyuma y'imodoka. Ni ukuvuga nimba inyuma h'imodoka ubona hari kujya ibumoso, nawe ugakaraga volant werekera ibumoso. Niba uri iburyo, ukayerekeza iburyo, ukarindira gato ukareba uko imodoka yitwara, ubundi ugakomeza bitewe n'uko imodoka irimo kwitwara. Mu gihe wumva imodoka rero isa nk'aho irimo kugenda hejuru y'amazi, ikizwi nka aquaplaning, utagifite contrôle yayo, aha ugomba kwirinda gufata feri cyangwa se ngo urekure volant. Ibi birabujijwe, ugakomeza utwaye gake gake. Ikintu cya nyuma ugomba gukora mu gihe utwaye imodoka imvura iri kugwa, mu gihe wumva ufite ubwoba, uzirinde kubibwira abo utwaye, kuko bituma nabo bagenda bahangayitse. Hanaramuka hanabaye akantu gato ukumva bavugije induru, bityo bikaba byaguhindura. Ku babyeyi rero batwaye abana, nta nubwo ukwiye kwerekana ko ufite ubwoba, kuko bigira ingaruka zikomeye ku bana. Aho wari uzi ko se mu gihe cy'imvura ibyago byo gukora impanuka byikuba inshuro ebyiri? Ni ukwitonda rero mu gihe utwaye. Kurikiza ibi byose kugira ngo wirinde impanuka n'ikindi cyose gishobora kukubaho kubera gusa imvura nyinshi.